Ndabasuhuje bene data, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo gutabaza Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimye ko wabanye natwe ukaturinda, tukaba tugeze aya masaha turi amahoro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Duciye bugufi, tweze utuboneze rwose, dukureho umugayo wose watugaragayeho, mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, utwemerere ijambo ryawe rigere aho ridukura n'aho ritugeza, ritubere impamba muri uru rugendo. Kandi Mwami, turakwinginze kugira ngo uyu mwanya ntube imfabusa, ahubwo ube umugisha kuri twe. Ibyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye Umwuka Wera kugira ngo aze ategeke, dusene twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gukomeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Mika ibice 6 umurongo wa 8. Reka nsome mu izina rya Yesu. Yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka agushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, iri ni ryo jambo Imana yashyize ku mutima. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Bene data, Imana yadushyize imbere amahitamo, itwereka icyiza icyo ari cyo. Birakwiye ko dukora ibyiza kuko Imana yaturemeye imirimo myiza muri Yesu Kristo. Birakwiye ko buri muntu wese akora ibyiza kuko nibyo idushakaho. Imana ishimwe cyane. Icyo Uwiteka agushakaho ni iki? Ni ikibazo kiri kumbaza nawe kikubaza ngo icyo Uwiteka agushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira. Imana itugirire neza. Mwene data, Imana ishaka ko dukora ibyo gukiranuka. Imana ishaka ko dukiranuka. Imana ishaka ko dukora ibyiza. Imana ishaka ko twirinda ibibi. Oh haleluya, Imana ishimwe. Imana idushakaho imirimo myiza. Imana idushakaho ko tugira ingeso nziza. Imana idushakaho ko twera imbuto zikwiriye abihannye. Imana ishimwe. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu mahanga yose ngo uwubaha Imana agakora ibyo gukiranuka, Imana iramwemera. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo nukiranuka ukubaha Imana, Imana izakwemera. Imana itugirire neza. Imana idushakaho rero gukora ibyiza. Kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose muzabyongererwa. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo shaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose Imana izabiguha. Kuko Imana niyo mugenga wa byose, Imana niyo igena byose. Wituma ibintu bigutandukanya n'Imana, wituma amafaranga agutandukanya n'Imana, wituma iby'isi bigutandukanya n'Imana, ahubwo yegere uyishake kurushaho, ukore ibyo gukiranuka, ubundi byo ibisigaye uyibiharire, izabikora kuko ubukire n'icyubahiro biva ku Mana. Ndakwinginga rero kugira ngo ukore ibyo gukiranuka kuko nibyo Imana igushakaho, nanjye nkora ibyo gukiranuka. Kandi dukunde kubabarira. Imana ishimwe. Bene data, kubabarira birakomera ndetse no gusaba imbabazi birakomera. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo dukunde kubabarira. Imana ishimwe. Bene data, nimureke dukunde kubabarira. Kuko utababarira, niko ijambo ry'Imana rivuga ngo utababarira nawe ntazababarirwa. Nimureke rero dukunde kubabarira kandi tubabarire tutabikoranye uburyarya, tubabarire nta mbereka, tubabarire bidukuye ku mutima, twirinde kugira inzika. Kubabarira bijya binanira abantu benshi, Abantu bagahorana inzika ku mutima, abantu bagahorana ikintu ku mutima kuko banze kubabarira umuntu, ahubwo igihe cyose bagahora bamutekerezaho. Ariko mwene data, nagira nkubwire ngo Imana iratubwiye ngo dukunde kubabarira. Niba hari uwo byakunaniye kubabarira, mubabarire, kuko numubabarira uzabohoka umutima, nawe ugubwe neza mu mutima wawe. Numubabarira uzaba ukijije ubugingo bwawe, kandi nawe ukize ubugingo bwe. Imana ishimwe cyane. Bene data, birakwiye ko twiga kubabarira, kandi tubabarire bose, tubabarire uwatugiriye nabi, tubabarire uwadusabye imbabazi n'utadusabye imbabazi, kugira ngo tutagirana urubanza n'Imana, kuko ijambo ry'Imana ryaravuze ngo utababarira ntazababarirwa. Byaba bibabaje rero kubabarira umuntu ari byo bitumye usigara ubwo Kirisito azaba aje gutwara itorero. Byaba bibabaje kuba waritwararitse ku bindi byose, ariko kuba waranze kubabarira akaba ari cyo uzazira, ukabura ijuru. Byaba bibabaje rero. Niyo mpamvu nkwinginga wo nkurikiranye kugira ngo niba hari umuntu byakunaniye kubabarira, umubabarire, kuko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo dukunde kubabarira. Imana itugirire neza, Imana idufashe cyane. Ngo no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Imana itugirire neza. Bene data, birakwiye ko tugendana n'Imana mu rugendo rwacu rwa buri munsi, tukemerera Imana ikatuyobora inzira, kubera ko twebwe iyo twiyoboye turayoba. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mureke tugendane n'Imana. Nitugendana n'Imana mu buzima bwacu, ibintu byose bizagenda neza. Nugendana n'Imana muri bizinesi yawe, ntabwo bizinesi yawe izahomba. Nugendana n'Imana mu rugo rwawe, urugo rwawe ruzubakika. Nugendana n'Imana mu kazi, akazi uzagakomereramo kandi ukomeze wubahe Imana. Imana ishimwe cyane. Kugendana n'Imana ni iby'agaciro muri ubu buzima. Umuntu utagendana n'Imana arayoba. Niyo mpamvu mbinginga ngo mureke tugendane n'Imana. Imana ishimwe, tuyiyoboze inzira, itubwire aho tugomba kunyura n'aho tutagomba kunyura. Ni ukuri birakwiye ko buri muntu wese ayoboza Imana inzira, kubera ko nutayoboza Imana inzira uzayoba. Iyo tutayoboje Imana inzira turayoba. Nimureke rero tugendane nayo, tuyiyoboze inzira, tuyibaze uko dukwiye kwitwara, tuyibaze aho dukwiye kunyura, itugire inama ibyo dukwiye kuvuga. Iyo umuntu agendanye n'Imana, ni ukuri ntaho ahurira n'ikibi, ahubwo Imana ibana nawe ikamufasha no kurwanya ikibi. Iyo umuntu agendana n'Imana ntabwo avuga amagambo abonye, ntabwo avuga amagambo y'amanjwe. Iyo umuntu agendana n'Imana ntabwo agira urwango muri we. Iyo umuntu agendana n'Imana aba afite itandukaniro ritandukanye n'iry'umuntu utaramenye Imana. Aba yitwara neza, avuga neza, akora ibyo gukiranuka, kandi akirinda ikibi n'igisa nacyo, akirinda icyamutandukanya n'Imana, agahora afite, oh haleluya, afite umwete wo kugenda uru rugendo adacitse intege. Imana ishimwe. Birakwiye rero ko tugendana n'Imana mu byo dukora byose, tukagendana n'Imana aho tugenda hose, tukagendana n'Imana mu ngo dutuyemo, tukaba turi kumwe n'Imana. Bene data, birakwiye ko buri munsi tuzaba tugendana n'Imana, kuko iyo habaye icyuho cy'uko utari kugendana n'Imana, ibintu bihinduka bibi, ubuzima buhinduka bubi, umuntu ajya mu bidafite umumaro, umuntu ajya mu by'Imana itishimira. Ariko iyo ugendana n'Imana iminsi yose, ntago ujya mu bibi, ntago wiyandurisha iby'iyi si, ntago ukora iby'Imana itishimira, ahubwo ukora ibyo gukiranuka, ukirinda ikibi n'igisa nacyo. Imana itugirire neza. Bene data, ndabifuriza ko buri muntu wese agendana n'Imana. Buri wese nagendane n'Imana. Nkwifurije kugendana n'Imana iminsi yose, nkwifurije kugendana n'Imana mu byo ukora, nkwifurije kugendana n'Imana buri munsi. Nugendana n'Imana ntabwo uzakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ngo kandi wicisha bugufi. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Bene Data, birakwiye ko twicisha bugufi. Mu by'Imana idushaka, ishaka ko twicisha bugufi, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Mwene Data, niwicisha bugufi ukubaha Imana, ingororano ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Uri hano mu isi, Imana izaguha ubukire, ube umukire kandi ikubahishe, iguhe icyubahiro, nurangiza uzabone n'iherezo ryiza. Imana ishimwe. Kwicisha bugufi rero no kubaha Imana bigira umumaro mwinshi. Niyo mpamvu dukwiye kubishyira imbere, tukicisha bugufi, ntitube nka wa mufarisayo wikomanze mu gatuza, yarangiza akavuga ngo ngewe nkora ibi, nkora ibi, ibintu byose ndabyubahiriza, ariko umukoresha w'ikoro we akavuga ngo Mana, ndi umunyabyaha. Twicishe bugufi, ntitwishyire hejuru. Bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo uyu mukoresha w'ikoro yatashye atsindishirijwe kuko yicishije bugufi imbere y'Imana, ariko uriya mufarisayo yivuze ibigwi, yishyira hejuru, yibona mu mutima, Imana ntiyamubona. Birakwiye ko dukwiye kwicisha bugufi, ko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uwicisha bugufi azashyirwa hejuru, ariko uwishyira hejuru azacishwa bugufi. Bene Data, nimureke twicishe bugufi, kuko nicyo Imana idushakaho. Nidukora ibi ngibi, nta kabuza ijuru tuzaritaha. Icyo Imana idushakaho, mwene Data, icyo Imana igushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Bene Data, nimureke dukore ibyo gukiranuka, kuko nidukora ibyiza tuzemerwa nta kabuza. Umuntu wese iyo akoze ibyiza aremerwa, kuko icyo Imana idushakaho ni uko dukora ibyiza. Icyo Imana idushakaho ni uko tutiyanduza ngo twiyandurishe iby'iyi si, kuko ibi ni iby'igihe gito, tuzabisiga. Birakwiye rero ko dukora imirimo myiza, tugakoresha igihe cyacu dufite, kuko igihe cyacu ni gitoya. Koresha igihe cyawe neza, nanjye nkoresha igihe cyanjye neza, ubundi Data wa twese ubwo azazana ingororano tuzahembwe ibyiza. Imana itugirire neza, kuko buri muntu wese azahembwa ibihwanye n'ibyo yakoze. Ndakwifuriza rero gukomeza gukora ibyiza, ndakwifuriza gukomeza gukiranuka, ndakwifuriza gukunda kubabarira, ndakwifuriza kugira urukundo, ndakwifuriza kugendana n'Imana, ndakwifuriza kwicisha bugufi, kugira ngo Data wa twese azakugororere ibyiza. Imana ikomeze ibiteho kandi bampere umugisha. Bene Data, gukora ibibi ntacyo bimaze, gukora ibibi ntacyo bivuze, ariko gukora ibyiza ni ikintu cy'agaciro kandi Imana itwifuzaho. Kandi ndagira mbabwire ngo gukora ibyiza ntawe byishe. Nimureke dukore ibyiza, dukiranuke, twirinde icyaha n'igisa nacyo, twirinde ibidutandukanya n'Imana, kuko Imana ntabwo ijya inezererwa ko umuntu wayo ajya mu byaha, ahubwo yishima iyo ari gukora ibyo gukiranuka, yishima iyo ikubonye ugaruka ugaca bugufi, ukavuga ngo Mana, nubwo nagendeye mu bidafite umumaro, mbabarira, ndagarutse. Mwene Data, ndakwinginga, niba wari uri kugenda uko Imana itishimira, niba wari gukora ibyo Imana itishimira, pfukama aho uherereye, usabe Imana imbabazi. Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi, iteze amaboko ngo ikwakire, iragukunda urukundo rwinshi. Kandi umuririmbyi niwe wavuze ngo na cya kirara cy'inzererezi, urukundo rwatumye se acyakira. Imana ishimwe. Nawe Data wa twese rero aragushaka kandi aragukunda, ngwino akwakire, ukomeze urugendo rwo kujya mu ijuru. Sinabura kubwira n'umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kugira ngo amwakire, kuko muri Yesu Kirisito niho tubonera ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Mwakire akubere umuyobozi, akubere umujyanama, kandi ntabwo uzicuza kugendana nawe, kuko ni inshuti nziza itajya idusiga. Ntabwo uzicuza kuba waramumenye, ahubwo uzasanga warahisemo neza. Imana ibampere umugisha kandi ikomeze ibiteho. Reka dushime Imana kubw'iri jambo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, tugushimye kuri Imana idukunda, tugushimye kubw'ijambo ryawe ryo kuduhugura, utubwira icyo udushakaho. Mwami Imana, turakwinginze kugira ngo uduhe gukora ibyiza, uduhe gukiranuka, uduhe gukunda kubabarira, uduhe kugendana nawe, uduhe no kwicisha bugufi. Mwami, uduhe gukora ibyo wishimira, mu izina rya Yesu Kirisito. Bankurikiranye ndabasengeye, bana nabo bagirire neza, nabo bahe gukora ibyo gukiranuka. Oh haleluya! Kubera ko ijambo ryawe ryarambwiye ngo mu mahanga yose ngo ubaha ngo Uwiteka, ngo agakora ibyo gukiranuka, ngo Imana iramwemera. Mana, bahe gukora ibyo gukiranuka, bahe kwicisha bugufi, bahe kugendana nawe, bahe kubabarira abandi, mu izina rya Yesu. Mwami Imana, ukomeze ubiteho, bagirire neza, ubarinde ikibi, ubarinde umubi, mu izina rya Yesu. Ariko Mwami, kiruta byose, ukomeze ubarindire ubugingo. Ngo bana nabo rero, urwaye umukize, ufite intimba n'agahinda umuhe amahoro yo mu mutima, wabuze akazi umuremere akazi. Oh haleluya! Utegereje urubyaro umuhe guheka. Mwami Imana, buri wese mu rwe ruhande uko akwifuza kubone. Urakoze Mwami. Dusengeye umurimo wawe, gabanya abarimbuka, wongera abakizwa, mu izina rya Yesu. Ongera uhembura umurimo wawe, Mana, hembura umurimo wawe. Oh haleluya! Mwami Imana, muri iyi minsi abenshi baguye umwuma, muri iyi minsi abenshi bararangaye. Turakwinginze kugira ngo wongere usuke ububyutse, mu izina rya Yesu. Abacitse intege bongerera imbaraga. Komeza utwiteho cyane Mwami, komeza uturwanirire. Oh haleluya! Mwami Imana, navuga byinshi ndi imbere yawe, ariko ntumiye Mwuka Wera kugira ngo azerekeze iri jambo rikora icyo wagambiriye. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho kandi bagirire neza, yongere ibagarukeho bundi bushya, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo, kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.